Kakajwi nawe wari ubizi ko umwaka urangiye se? Umwaka urarangiye, umwaka urarangiye mama. Ngo waguze agasambu, hari akarima wahingishije, Naku. hari agapfizi nibura waguze, hari inkwavu woroye ngege. Ngo bwa buki? Nta bukobwa bwigize ubusongi uriya mwaka ushize, ubu ngubu abana bari koga. Ariko nizere ko muri abo ngabo uri kuvuga njyewe natarimo, kuko njyewe hari icyo nagezeho. Usibye kuzerera ukirirwa ubunga n'ako kadigi kameze nk'akabarwayi ba bwaki, ni iki wavuga ngo wagezeho? Ngewe kirahari, witonde untware neza agashibutisi. Cyakoze ikintu wasevinze ni za videwo za wa muhanzi. Wa muhanzi wa hehe? Wa muhanzi wa hehe gashibutisi? Nizere ko atari ya manu, utabuvuze ya manu nkagukona. Wo muri Mozambike waheneye mu bakwe, umwe wanitse ubuzutu hanze. Ariko ka kajwi, uribuka plan nari ifite 2024? Ngo 2025 ngo nzaba mfite amafaranga, ari he? Nayo, ariko hari umuntu nzi ngiye kwaka ideni ryo kuzajya kuri bonane kandi ararimo. Usenga Imana n'uwo muntu ushaka kwaka ideni ryo kurya kuri bonana azariguhe, ariguha kandi uri umwambuzi. Mama yangu, game. Ngo ubu kandi natangiye kuvuga ngo iki? Ubu kandi watangiye kuvuga ngo umwaka wa 2026 ngo ugiye kuba umwaka wanjye, ngiye kubona amafaranga. Iyi nibyo, ariko ibyo uvuze koko nubeshye ngiye kuyabona. Uyabona hehe ugiye kumutindira ahubwo ugatindahara? Ahubwo ka kajwi, tube turetse ibyo bintu bya Noheli n'ubunani, mbanze nkubwire ibyabaye. Uzi ibyabaye? Bruce Melody na The Ben basubiranyemo. Ahubwo kugira ngo ujye guhiga ya bonane uri muri byango, Bruce Melody ngo bade bariya bari guhiga ya bonane, jya guhiga ya bonane yagerara. Sho erega si Bruce Melody na The Ben basubiranyemo bonyine, Irene na Bosco nabo basubiranyemo. Kure bazabona ko ari wowe Irene. Ngo nta nubwo muranagera he? Nta nubwo turanagira no ku bintu bijyanye no gusambanya umugore wa Idirisa wenda, ubwo ntabwo turabigera. Ngo nyuma y'ibyo ariko ubanza unakora iki? Reka mbanze nabereke, ngewe n'ibintu mba ndi kuzira nabyo nzajya mbibabwira. None se Bosco, uri umwe mu bantu bendaga gukora iki? Ndi umwe mu bantu bendaga gufata uwitwa Idirisa Wedarawogo, njye nawe tukicarana. Mukicarana he? Mu kiganiro, tukicarana, Idirisa nkamuhostinga. Ukamuhostinga se agakora iki? Akaza kuba indabyo kuri kamera? Akavuga agahinda ke. Ibyo ngibyo bari babizi ko ngiye kubigeraho. Ni nayo mpamvu bahisemo kuza kuba bakora iki? Ni nayo mpamvu bahisemo kuza kuba bafata channel yanjye bagashaka kuyisiba ku mbuga nkoranyambaga. Ngaho bya bintu uzi ko byakaze, ngo bagashyiraho n'iki? Bagashyiraho n'ibishoboka byose kugira ngo wenda binakunde, wenda banantorongeze. Ariko Ariko naho najya hose uzajya gute azanahansanga. Ngaho kugira ngo nemere ko ibyo bintu uri kuvuga ari byo koko nabihagazeho, banza urahire. Ntaburure amagufa ya data na mama. Ho ibyo bintu bindi warengejeho ntabwo ari sawa. Ngo Irene ngafate iki? Ufate amagufa ya data uyakoremo ubugari. Hanyuma ya nyokose? Aya mama uyakoremo isosi. Hanyuma ujye ukora iki? Hanyuma njye mfata ubugari bukoze mu magufa ya data, mbukoze mu isosi y'amagufa ya mama, njye mbirye. Ntabwo wagira iki? Ntabwo njye wankora ubugome ngo uze kuza kumbwira ngo birakunda. Kuko n'ubundi Kuko n'ubundi ndabizi neza ko ikirego ningitanga ntabwo kiri bukunde. Kubera iki se uvuga ko kitari bukunde? Ubwo se ibyo mwagiye mudukora ntabwo twabibonye? Ibihe mwabonye? Abo bakaritasi ngo baba DJ bitereka bakajya gufata ngo interahamwe bakazizana man, bakazigira ngo bene wacu. Reka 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 bose, ko njye ibyo ngibyo simbirimo. Hajemo ibintu by'interahamwe ngo shwi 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 shwi. Kuki izo private number ziri kumpamagara kano kanya ntazibonye zimpamagara? Tega wewe nkureke ningira kuri Patakorode ari gusamira nka radiyo yashizemo amabuye, n'ubundi bamwise kiradiyo niko Patakoronga ibindi byose. Ibindi byose bisigaye. Ngo ibindi byose bisigaye. Hanyuma si ibyo bavuze byo gukanda amabere umugore wa Idirisa Vestina nibyo? Mbo ibyo gukanda amabere byo gusambanya umugore wa Idirisa, ibyo bigiri simbishyigikiye. Ariko Ariko ibindi byose, murinda hari uri umugome. Ngo ibindi? Ibindi byose ntacyo ndi bukure. Ngaho tangira umubage rero, ariko ngo ufite ubwoba bw'uko ari bukuripotinge ngo bakagusibira agacana. Murinda hari Rene, aho kugira ngo abana banjye babure ishuri, murinda hari Rene, twembi twagimagira. Muri mwe ninde wajya imageragere? Najya amageragere cyangwa wowe ukajyayo. Twafatafashe mu kibuno, dufatafata mu kwaha, dutuma aho ba chairman, dutuma ba camarade, dutuma n'abandi n'abandi. Ariko murinda hari, reka nkubwize ukuri, aho kugira ngo abana banjye babure kujya ku ishuri, murinda hari Rene nasanga baja hadi mageragere. Ese Sirivizo, akamakuru yangezeho ngo mu kabari wagiye kuririmbamo ngo bagukubise bakomena igufwa rya karaburize, ngo abantu bashaka kukwaka telefone ni abahe? Uyu dore ushaka gufata telefone. Hanyuma si wagukubise inkonji uri kuri stage ugata ubwenge, ubwonko akabwaruramo n'uwuhe? Uyu niwe wankubise. Urabeshya, koko yagukubise? Yankubise, uyu nguyu muri yankubise, dore boss w'aka kabari. Ok Sirivizo, ngize Imana ngo ubonye uri muzima, ndabona abaganga basanasamye ubwonko babusubije ku murongo. Niko gwe n'udusobanurire, wigeze ufungwa? Ntabwo nigeze mfungwa nk'uko abantu barimo babivuga. Utafunzwe se, hanyuma si ibintu turi kubona hirya no hino n'amavideo ni ibi? Ibintu byose biri kuvugwa kuri njyewe n'amavideo muri kubona ni ibihuha, sibyo. None se nimba atari byo, kuri kwabyo ni ukuhe? Dore ukuri kwabyo ni uku nguku. Okay, ngaho tangira uturondorere. Mu ijoro ryo ku itariki 19, nk'ibisanzwe, nari mfite igitaramo. Murabizi, abantu bitabira ibitaramo byanjye, ahantu mba ndi haba hahiye. Haba hahiye gute nye? Haba hari abantu benshi, niko n'ubundi byari byagenze. Ubwo rero intandaro yo kugira ngo ukubitwe wakumene igufwa rya karaburize byagenze gute? Ubwo rero ikintu cyabaye kugira ngo ibintu byose muri kubona bibeho, ndetse babyitirire ibindi bitari byo. Ibyo bintu nyine byagenze gute, ko aribyo ashaka kumenya, ko numva ushaka kubihisha? Ibi bintu byagenze bitya: nahamagaye kuri stage, havuyeho abandi bahanzi bose nk'ibisanzwe. Wahamagaye kuri stage ugiye kugira icyo, ugiye kuziburwa amatwi? Ngiye kuririmba, DJ wari uri guplayinga indirimbo. Hoya, uwo mu DJ yitwa ndese? Ntago muzi, ni n'ubwa mbere nari mubonye. Ariko wibajije icyo ubonye akuzimirijeho mikoro? Ariko nibaje ko hari nk'icyo dupfa kandi ntanamuzi. Niki cyaba kikakubabaza ugezweho ugiye guperforminga? Yankiniye indirimbo nabi kuri stage mu buzima, nkumva indirimbo yanjye ari kuyishyiramo agahita ayikupa, agashyiramo izindi ndirimbo z'amapiyano zitari n'izanjye. Urangije ukora iki? Mfata kuko nari mfite mikoro, naramubwiye: "Se DJ, kuri guplayinga indirimbo zanjye nabi bimeze bite?" Hanyuma? DJ indirimbo arongera arayitangiza, mbwa indirimbo zanjye zishyiremo neza, uziplayinge fresh. Ko DJ bigeze aho ngaho ngo urangije wumva bagize iki? DJ noneho bigeze aho ngo numva bamfungiyeho mikoro kuri stage. Ibyo bintu uri kuvuga se, ko numva uri kutubeshya, nta muntu ubizi? Abafana banjye bari bahari bo barabizi, batanga ubuhamya. Bamaze kugufungiraho mikoro, batangiye kugukubita imbavu, batangiye kuzisobanya se, byabagendekeye gute? Byarabababaje, haba imvururu zitewe n'uwo mu DJ, haba imvururu ziteye ubwoba. Ubwo? Ubwo mikoro akizimya nahise nyimujugunyira ako kanya direct, inshuti zanjye. Hahise haza iki? Hahise haza abantu ntazi, kuko nari mfite ababouncer bandinze banjye bari bamaye. Birangije? Hazamo n'abandi, mbona baranteruye, bankubita hasi, barankubita, n'ubu ngubu ndi ku miti. Ngaho eregaho, uzi ko wahuritse koko, uri ku miti? Ndi ku miti kubera inkoni. Hanyuma umaze gukubitwa amatwi, bamaze kuyazibura no kuyazibya, bamaze no kukumena igufwa rya karavukire, hanyuma bahise bagukorera iki? Baransohoye rero, ndimo ndatabaza. Video mwabonye buriya bancireho imyenda. Ngaho bya bintu uzi ko bitoroshye? Ese buriya baguciriyeho n'imyenda? Barankuruye, banciraho imyenda, ndimo ntabaza, aho kugira ngo abantu bantabare bakavuga ngo nasinze.